Je vous trouve que je vais vous montrer. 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 Je go yang telefoni munsi ko yifuza ko seven amen ariko nabandi bari nyuma mwanya mu materano ya kabiri muraza kubona abandi myanya y'iragoye murabizi kimwe nuko mundi mwanya bamwe tutongera kubona ariko zo simpamvu ariko imana yo mugisha kuko muza kugabana uke abagabanye mu gitondo twese ni kintu duhembwa toki ikibi ni kuma mu ati yo baje kumva uke inzo wakoze ikintu gikomeye reka dusome icumi na kabiri kumurongo wa mbere kugeza kuri gatanu nimba wahawe some mu izina rya yesu itangiriro igice cya cumi na kabiri umurongo wa mbere aravuga ngo uwiteka ategeka aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so uje mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzabe umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse Loti ajyana nawe ubwo yavaga i Harani aburahamu yari amaze imyaka mirongo irindwi n'itanu avutse aburahamu ajyana Sarayi umugore we na Loti umuhungu wabo n'ubutunzi bwose bari batunze n'abantu baronkeye i Harani bavanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani Kanani ubwaho niho basohoye Aburahamu anyura muri icyo gihugu agera ahitwa i Shekemu ahari igiti cyitwa umweloni cya More muri icyo gihe umunyakanani yari muri icyo gihugu Uwiteka abonekera Aburahamu aramubwira ati urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu yubakirayo igicaniro Uwiteka wamubonekeye avayo ajya ku musozi w'iruhande rw'iburasirazuba rw'i Beteli abamba ihema rye Beteli iri iruhande rw'iburengerazuba na Ayi iri iruhande rw'iburasirazuba yubakirayo Uwiteka igicaniro yambaza izina ry'Uwiteka Aburahamu akomeza kugenda yerekeje Negebu amen aragenda viwa ava muryango wiwa rimwe na rimwe iyo uhamagawe n'imana uvaho waruri kuko hari abantu baguca intege bari bakuzi neza baguca intege bakubwira ngo ibintu bishoboka iyo bintu biriba ntabyo bashobora hari abaguca intege mu murimo w'imana ariko izo tuzima amatwi tugende mu muhamagaro w'imana iyo bwa mbere bwo guhamagarwa n'umuntu uhamagawe n'imana reka izo tubisanga muzakozwe n'igihumbi cumi na gatatu umurongo wa makumyabiri na kabiri ariko uraza kudusomera Samweli wa kabiri gatandatu ku murongo wa makumyabiri na rimwe aho bari gusoma aravuga ngo Dawidi asubiza Mikali ati nabikoreye imbere y'Uwiteka wantoranije akandutisha so n'urubyaro rwe rwose akangira umutware w'ubwoko bw'Uwiteka ari bwo Isirayeli nicyo gituma nzajya niyereka imbere y'Uwiteka kandi ku bwanjye nzarushaho kwigira isuzugurwa no kwicisha bugufi ariko abo baja uvuze bazanyubaha amen imana ifite ukureba amaso y'imana ntareba nk'uko tureba semeni amen imana ubwayo ifite amaso y'imana areba bitandukanye n'amaso y'abantu imana yo ibona ko Dawudi ari we mukozi ugomba kwisoma kwe ibwira samwe ndamubwira ngo hakuko muri bene Isayi hari akazi ngiye kuhanisha nk'uko twagana n'imana duhanisha ejo tuzaba turimo twishimo n'umunezero turimo ibishoboka ibindi byiza tema amina asame n'abahabwa mishyo yo kujya gusiga no guta Dawudi semeni amen arahaguruka aragenda aza kwa Isayi amubwira ngo imana yambwiye ngo ahangaha hari umuntu ushaka umukozi nshaka kwimikisha iki amutaza ariko zuzuye dusenga imana haleluya imana itoranya Dawudi yimikishwa amavuta
gukora imana ubwayo zemene amen bamuzana imana yabo n'umwe reka mvuge hari ibintu bitatu umuntu wahamagawe n'imana ikintu cya mbere imana izimusiga ibaze gusigwa amavuta y'imana ni ukuvuga ngo umuntu wahamagawe n'imana imana ubwayo nimwisigira amavuta nimba warahamagawe n'imana usizwe amavuta y'imana ntabwo uzakuvuga nta ntambara nta nduru kandi zinaza ntabwo ari wowe uzorwana urugamba si urwacu urugamba ni urw'imana yaduhamagaye ingorane zabaye mu bantu ni uko bataramenya aho bari ntibahamagawe ntibamenye umuhamagaro wabo neza niyo mpamvu barwanwa babona bahura n'intambara bagaca intege ariko reka nkubwire ngo nimba warahamagawe n'imana bagaca intege abantu nibagenda imana izazana abandi ibiganiro abantu uzabawe abo wazanye ni abana waze wenyine uzana n'umugore wawe abantu bawe n'umugore wawe n'abana bawe abantu nzagaraba abandi n'abana b'imana imana nishaka kuba mitasho n'abantu bose nishaka kutangira ku izeru ayo ku izeru nta bantu bawe sema amen imana ubwayo izi gusiga amahoro icya kabiri imana isubiza ibyifuzo byawe zose naho iyo uhuye n'ibibazo imana irazumva kuko ariyo yakwihamagariye yonyine abahamagawe n'imana niyo bageze mu bibazo imana irumva ikabasubiza ibibazo byawe ikabigeraho icya gatatu imana izibarinda mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umurimo w'imana imana ubwayo irabarinda ibagira n'inama ibaza kugirwa inama y'imana kuko aba ari abantu b'imana bahamagawe n'imana yatoranyije yo haleluya imana ubwayo niyo izibarwanirira yonyine ibarinda mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri nta mukozi w'imana usabitse umukozi wamenya imana neza ntazagire ikibazo na kimwe imana ubwayo ihagarara mu buryo bw'umwuka cyane cyane iramurwanira intama zo kujya gusa intama zo mu ikarisa nziza ntabwo ari zo uzaziheza imana usekera imana ibibazo n'ibiza biturutse iburengerazuba uzerekere mu majyepfo cyangwa uzerekere iburengerazuba kubwira imana ngo mana ibintu zacitse zakomeye ni wowe urugamba ni urwanda impamvu abantu barwana bakanezwa ntibazi uburyo barwana urugamba sema amen ngo abantu bavuze bareke kuvuga ko bahutumwa two kuvuga bavuzwe nande gutumwa imana yadushyizeho kugira ngo abantu bacecetse niba umuntu yacecetse abantu tugira umushoboro ati uyu muntu uraza avuga uyu muntu none dufatwe umuntu naceceka ngo yacece umuntu navuga ngo bavuze aho bareke kuvuga bakore sema amen abahamagawe n'imana imana ubwayo irabarwanirira mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ubwo amasuka bakoze imana muzabona ikibazo byinshi mwifuje igikorwa cyiza ariko ubwa amasugwanyu ntimukirwanire kuko iyo wirwanira ingurana nibwo ukoresha umubiri ukoresha amarangamutima amayinusi y'umubiri amajwi kana ugahera muri inzu ukikorera umutwaro w'abandi bantu ukaza ugenda n'abantu waje mu kazi dore n'utuzu tw'ino niba hari utuzi tubaho mu isi umuntu adatekereje akazi k'ino kateye ubwoba uzaba ugenda ugacuruza ukunguka ukambuka muri kongo ugakora poroje ikarangira poroje ukayireba ikabaho kuko hari amasaha menshi amasaha umunani hari n'abakora icumi none wabwira ngo amasaha umunani ucecetse amabwire yatuyemeje muri za ntego tugatekereza ku minsi yageze ariko hamwe n'izo iyo twahamagawe n'imana neza imana hari ubundi buryo idufasha imana ubwayo ntitugire inama ntabwo abantu batugira inama abantu ni beza bazagira inama nibo bantu beza cyane ariko kandi umuntu wahamagawe n'imana imana ubwayo yimbwira usomera samweri wa kabiri ku murongo wa munani kumva umugabo witwa uneri mene neri wahamagawe n'abantu umugabo w'ingabo za sawuri yari yarajyanye ishibosheti mwene sawuri aramwambutsa amujyana i mahanayimu
amwimikirayo kwa umwami w'i Galilaya nuwa bashuri nuwa Yezereli nuwa Abayefurayimu nuwa Ababenyamini nuwa Abisirayeli bose kandi Ishibosheti mwene Sawuli yari amaze imyaka 40 ubwo yimaga muri Isirayeli amara imyaka 2 ari ku ngoma ingabo za Sawuli ariko ngo bashaka kujya kumwimika mage abo bari bagize amaso y'abantu bareba umuntu amujuje yari twa bavuga ngo uyu muntu tumugize umwana ayo ni amaso y'abantu kuko dutegereje siko mu matorero navuze byo ndatanga ikigira cumi neza umuntu umeze neza ugihagarara ufite imbaraga uvuga ariko ijana abantu baza kuvugana aha abantu baza gucurana umwana akavuga neza tugakoresha amarangamutima n'amaso yabo reka tuvuge ngo hari imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu gutyo gusa bukeya hanyuma tuze gusenga twese hamwe hari imbaraga mbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu hari imbaraga Thank you.